Amakuru y'iminsi. Ubona se utishimye? Kubura iki? Aza gukunda gukunda wowe, nkaba mbona gupfusha ubusa. Iki se nicyo wantumijeho kandi? No, icyo nicyo cya mbere. Njye nari nkwitabye ngo nkumve bwa nyuma n'ubwa mbere pe. Kada byo kugira ngo ubwa nyuma n'ubwa mbere se ugiye gupfa? Oya. Ugomba kugutumaho tukaganira. Ikindi kandi, urukundo ujya umenya ko ari rwo rwa mbere. Njye naraguhakaniye ko nyifite umuntu nkundana nawe pe, sinzi impamvu ugomeza kunyizirikaho. Kumbwira ngo murakundana ndabyumva, ariko nanjye ugomba kumpa umwanya, hanyuma nanjye kwakira mu bantu mukundana. Nta by'umwanya. Oya, ntacyo. Umva, uyu munsi niwo wa nyuma n'uwa mbere kumva yuko mfite undi muntu nikundira. Basi nimba ufite undi muntu ukunda, nanjye nshyira ku mwanya wa kabiri, sibyo? Asakumira. Oya, ihangane rwose, ihangane. Icyaha bakunda abantu, Ihangane abandi rwose, bakunda. Ntumakanire, shyira ku mwanya wa kabiri, sibyo chérie? Shyira ku mwanya wa kabiri basi nanjye. Oya. Nanjye ujye mu mwanya, niyo waba mukeya, ariko byibura nanjye ugira ute? Njye nkubwiye ko mfite umuntu nkunda. None se mbigenze? Ngaho ngira inama nanjye icyo nakora. Umunsi wagira nzagukunde ku gahato. None se uyu mutima wanjye ko wamaze kuwutwara, nzabikora iki? Oya. Uzashaka abandi uwuha, njye ntabwo umwanya wanjye ntawe ukiri, umwanya wawe ntawe urimo pe, hari abandi nawushyizemo. Ubu uru ni bivuge ngo undushiye kariya gahungu? Uri kundukira umukunzi. Oya, ntabwo mbyumva, ntabwo mbyemera. Kariya gahungu se kandusha iki? Iyo ureba ndusha iki muri byose? Umva, buriya rero Abona yandusha kubaka urugo, ubona yandusha iki? Reka rero nkubwire kandi nkusobanurire. Buriya gukunda ntabwo bigombera kuvuga ngo ni agahungu ni iki. Icyo ari cyo cyose, afite urukundo rumurimo kandi yarompaye, nanjye ndarwakira. Ubwo rero rwose mbabarira pe. Ntabwo nabyemera, ntabwo Oya. nabyemera rwose, Mbabarira. ntabwo Mvaho. nabyemera, Mvaho, mvaho, ntabwo ngiye. Oya, ntabwo nabyemera. Ntuzongere no kuntumaho n'umunsi n'umwe hano. Ntabwo nshobora, ntabwo nshobora, ntabwo nshobora, ni ukuri kw'Imana. Ntabwo nabyemera, ntabwo nabyemera ko wagenda utyo. Banza basi unyemerere yuko hari icyo ugomba gukora ku rukundo ngukunda. Ok, ndaza kubikurikirana. Ururabo ruhumura neza, umuntu yumva yakomeza kurwihumuriza, niko nange mba numva nagumana nawe. Karibu. Aho. Makuru. Karibu. Neza utese? Ah, N'abantu baratuje. Ni wapi, naho umuntu aba araje kwihisha. Ariko ni ho heza. Urabona n'ukuntu haba hameze. Oya, ntabwo bihenze. Meze mute se? Turaho. Iminsi yari ibaye myinshi da. Cyane. Tutabonana. Ko mbona ufite isoni se? Wagira ngo hari ikintu dupfa. Ufite isoni. Oya, erega umukobwa wese aba agomba kugira isoni. Ikintu baguhamagayeho ntagutindiye. Urabizi wa mukobwa dukundana, si umuzi? Ndamubona, sinabona se? Eh, Ndamubona. Uriya rero ari kuntesha umutwe, ko ngerageza kumwereka urukundo mukunda, ngerageza kumwereka uburyo ki namukunzemo, ariko ntabwo ushaka kumwumva. Ahubwo bamubwira ngo afite undi muhungu bakundana, ngo afite undi musore ngo yakunze. None sinzi niba ari ikintu wamfasha ngiye ngo mubwire uko tuzabigenza. Umuhungu bakundana wo mu kahe gace, atuye he? Umuhungu bakundana rero sindamenya karitsiye atuyemo. Kumva nanjye mbaye nyizi, kumva byanga byakunda nshobora no kuzamugirira nabi, ariko sinshaka no kuhamenya. Gusa wowe ndashaka kugira ni kumugutumaho. Ndumva bitoroshye, noneho harimo n'ibyo kugira nabi umuntu. Nibiba ngombwa kibe n'ikiraka, ariko nta buzima bwuzatwara, ni ukugira ngo gusa wowe azagira ate, ashaka uburyo ki yashwana n'uwo mukobwa. Bizashoboka? Ntabwo se nabikora gute? Dore ukuntu uzabigenza. Wowe uzahamagara uriya muhungu, uzagushakira nimero ze, sibyo? Cyangwa byakunda ngushakire aderesi ye neza, nshake nimero ze. Nawe numvise amakuru yuko akunda abakobwa, sibyo? Ariko ntabwo wandangira ku muntu numva ko nawe amuzi. Wowe byose tuzabipanga, byose tuzabipanga, ngushakire aderesi ze zose, urumva? Hanyuma nimara gukundana nimero ze na aderesi ze zose, wowe uzamuhamagara agende, uzajya nk'ugiye kumusura, sibyo? Noneho nimara kujya nk'ugiye kumusura, nanjye nzashakisha buryo ki nzabwira wa mukunzi we ko wa mushinga we yagize ati ari kumuca inyuma. Umwana wowe igihe naguhereye nkubwira ko ngukunda, ukanyigisha buryo ki kariya gahungu ariko gukunda, kandi nako kaba kibereye mu zindi, kibereye mu bandi bakobwa, ngwino njye kukwereka. Noneho njye nzakora iki? Ngo bivuge ngo nzahita ndabura wa mukobwa aze abasangane, nabasangana azagira ate? Urukundo rwabo ruzahita rwiyongera, rusenyuka. Kuzahita rusenyuka, birumvikana, none wabona ahise anagukunda. Nicyo nshaka wowe, maze ndebe ko ibye n'uwo muhungu bitazahita birangirira aho ngaho. Sibyo se? Ibyo biroroshye, nta kintu uretse hari ikintu nakwima. Ah, sawa rero. Nta kintu nakwima rwose. Wowe deal uzikine gutyo, ubundi ibindi uzabimbaza. Njyewe nditeguye, nta kibazo. Nicyo nkwemera wowe, nzagushima. Umva, uzabona yuko nanjye ntari imbwa. Cyane. Uzabona ko nanjye ntari imbwa kabisa. Nta kibazo. Maze mpangane na kariya gahungu. Oya, nta kibazo, nta n'impamvu yo kugira ngo umuntu agusuzugure uri umuntu w'umugabo. None mukunde nangiza ajye kundutisha kariya gahungu, iriya mbwa itagira n'aho itaha. Ntabwo byaba ari byo. Sawa cyane. Nta bakobwa nabo bareba Imana, ntabwo bazi kureba kure ngo nibura ngo banamenye n'umuntu ubakunda. Oya, mureke, ngo ndashaje mama. Ariko si urashaje, ntabwo azi ukuntu Ngo ndashaje. Ntabwo abizi sha, abagabo bashaje ukuntu aribo baba bazi umuco. Uzi ukuntu aribo baryoshye ibiryo. Sawa ja, bye rero. Sawa, turi kumwe. Oya Jackie, mbabara rwose, ibyo bintu bireke. Ese mbireke ibiki? Ntuzi uri kunyicaraho gute? Kubera iki? Aha Jackie, ntabwo ibintu mbikunda. Umushiha. Nuse bite, ufite ikihe kibazo? Kandi hari nimwe bajya bavuga za gatumwa, ubu nkawe uje kugira Nese uta gatumwa ni iki? Ntuzi ngenza uri kunyicaraho nkandi. Jackie, please. Ntabwo se wabwira ukuntu. Uri kunyicaraho nkande nyine, ndi kukubaza. No, Jackie, Mana ishobora byose, Jackie, mama we, Jackie, wambabariye, ariko iki kibazo ufite? Chéri, muri mu biki? Muri mu biki? Nikunda None se kuba- nagusanze ndi kumwiyamana. Muri mu biki? Chéri, biterawe. Bite biti iki? Ndakubaza, uyu mukobwa mba muri kukwiyambazaho ni niba bitari mukundana. Reka, chéri, njye ntabwo nkundana nawe. Mana nyagasani, uyu mukobwa Jackie, umva, wowe uri umuntu Jackie, mubi, wa- nta soni. Ndi umuntu mubi se? Ufite undi Ibi mukobwa nibyo wahamagaye hano, wagambiriye. warangiza ukahamagara hano njyewe. Eh? Chéri, nose naba naguhamagaye nzi ko uyu mukobwa ari buze hano. Ukampamagara, wamara kumpamagara nkasanga uri kumwe n'undi mukobwa hano koko? Gusa kuki uri Mbega kubipanika? ibintu Ubundi nkoreye. bite bya kibazo? Shake ko ari abahungu muri Jackie, abana babi. ndakumena. Abahungu muri abana babi, umva, ibyawe ndabimenye, umva. Jackie, imbere wandaya. Ibyawe ndabimenye. Reba chéri wanjye ukuntu agenda akura, Jackie, nawe Ibyawe ndabimenye. mbabubwire. Ndabimenye. Nagukura imisatsi, chéri. Soni, ngaho. Ko wandaya, umva Jackie, Jackie, nagukubita, Jackie, nagukura imisatsi, Jackie, chéri wanjye agenda, chéri, Jackie, kazabarira, chéri wambabariye ariko. Inatuma ruzima. Jackie, mbare rimwe, kabiri, gatatu, utakiri muri uru rugo uze guti wandaya, bamubwire. Jackie, gakundwa n'iminsi wanyabingi, sohoka mu gipangu vuba, genda gukura akatsindwa. Jackie, chéri wanjye agira ikintu aba. Urahumura neza, umuntu yumva yakomeza kurwihumuriza, niko nanjye mba numva nagumana nawe. Oh, urumuri rumurikira sinatuma ruzima. Urukundo ni rwogere. Mbega Nyabarongo nziza! Oh, Mana yanjye! Inyenyeri zimurike, izuba rirase ngo mbese kwikumira Chéri wanjye naza mu muco mana we. ibimera bitange Turarya, turanywa. Kamanze n'inywere. umwuka mwiza. Yewe, aya mazi nta sukari irimo. Sha, nta sukari irimo rwose. Yewe we, yewe chéri, ngwino nkoze. Ye, ngwino nkoze chéri, yewe. Yewe. Hari banyishe, chéri wanjye yaragiye, reka njya kumuzana sha, arabashobora gusanga yaransize arashya. Ubu se, yewe, mbega uturabyo twiza, ndakamuha uyu munsi. Chéri, eh? Akira akarabyo chéri, akira aguterere we, ndagukumbuye. Yenda gukumbuye. Yiwe shishe reka atagafata. Reberara. Yewe ntabwo mbyumva. Ariko we, yiwe, uzi ko iyo ari puderi, reka nisige ndebe. Yiwe, ni agapuderi disi. Chéri wanjye arahita nkunda nabona nisize agapuderi n'akarabero. Ndamuha akabiza. Ndamuha akabiza sha. Yo. Mbega imvura iraguye, mwana yanjye. Yui, imvura iraguye we. Ha! Chéri wanjye mutereye isaruti, erega ni umwami. Ururabo ruhumura neza, umuntu yumva yakomeza kurwihumuriza, niko nange mba numva nagumana nawe. Oh, urumuri rumurikira sinatuma ruzima. Mana yanjye, Loveness, Loveness, umva aya nawe data wanje, uramora iki koko? Chéri, chéri, waranyibagiwe? Chéri, waranyibagiwe? Oya chéri, ni ukuri kw'Imana, have pe, have chéri. Basi bino nibyo byishimo byawe, gabikore basi, nibyo byishimo byawe. Abaga mwiza, chéri wanjye we. Yuuu. Izuba ritakwica we, mana we. Chéri, kumana kuko ubu nakoze iki? Chéri, wabaye gutya kubera iki koko? Izuba rigiye kukwica. Nese chéri, wabaye iki koko? Izuba ritakwica. Ese ko indabyo zawe uri kuzishyira hasi, mana we? Chéri, nawe ra. Gazana nzigufashe. Uranyanga. Chéri, ndagukunda, subizi. Uranyanga pe. Chéri, wabaye iki koko? Nese nkora iki koko ngukire basi? Nyine turambara agatimba. Turambara agatimba. Tuberewe. Koma akabigasekwa nka chéri, urumva wishimye se basi? Nishimye. Ako mara nakoze iki koko? Chéri, ubu urumva umeze neza? Chéri, gaseka turebe, seka turebe. Umugeni yaje, mumurebe yaje. Komana. Yo, none se chéri, nawe hari akantu utakoze. Komana. Uba ugomba gufata. Yo, umutaka wa chéri uraguye. Si ubu koko protocole waba ari hehe, mana yanjye? Wow. Love you. Koko ubu wabaye iki? Ese nabaye iki? Oh, ntabaye keza. Nabaye Basi keza. ndishimye kuba nkubonye disi, ntabwo ndi bugusige noneho tugende. Ese chéri, wasaze ryari? Oh, chéri, nawe numbaza ngo iki? Wasaze ryari? Umusazi wuhe se? Oya chéri, ntabwo wasaze. Ntabwo ndi umusazi. Uri umuntu mwiza, uzi ukuntu uri keza, uri keza mama. Mbega agapuderi witeye, agapuderi keza. Agapuderi. Mana, mbese chéri, gatugende mujyane mu rugo. Tugende. None se hari iki? Basi ndi kumva nishimye kuba nkubonye. Hari iyo byose ushaka ndabikugurira, n'ibidahari mu rugo Ngurira. ndabikugurira. Reka nkubwire, niba hatari ibivuzo n'amamininwa, ntaho ngiye. Akoze chéri, waje kuko Ntaho amamininwa ngiye. urayanywa ku marira iki? Uri ihene? Chéri, umva nkubwire. Reka tugende, uyu munsi ndarara inshuro. Hari ikibazo? Inshuro se none ni ibiki mukagira Tugende, Imana ndabikwereka. Tugende. No, inshuro baryama ngo yawe Mana. Gutya. Cyangwa ngende gutya. Chéri, wambabariye ko? Wambabari ukaza tukagenda. Tugende. Chérie, nk'ukuntu ibintu uba wambaye. Eh. Haguruka nkwereke. Ngaho tugende. Ngahaguruka. Mfite imbaraga we, dore. Mana we, chérie, waretse ku wambabari. Chérie, waretse, ngareka ngufungire. Nyine umva, umva. Reka ngufungire. N'ibipesi wabimazeho, dore hano ntanagihari. Fungira tugende. None se hajya wambwiye ngo ufite abamininwa? Ndaguha ibyo ukeneye byose. Ntayo nshaka. Nose chérie, wambabarire koko. Mufatiye koko, niba mumfatire pe. Chérie, ni ukuri ndakwinginze. Mwana we, chérie, ngwino tugende. Chérie, aho bigeze aho kukujyana neza wabyanze, ngiye kugutwara mu kiziriko nkujyane mu rugo. Tugende pe, tugende rwose, ngwino tugende pe. Chérie, rwose ngwino tugende. Chérie, ngwino tunyure mu nzira ya hafi. Ndagukeneye imbaraga zanjye ntacyo zakoraho. Umva, maze nta nubwo nanagusuhuza, nta nubwo nagukunda burya. Mbega umugabo ngo arankotoza baba we! Umva se, ese ko utari no kumbaza ngo ni umuntu wifashe gutya, uriya nubwo ushaka? Ntabwo zijya ziguha agahenge. Wabyihoreye wa muhungu we, wahora n'iki? Uzira mbega misiyo ngo irambana, mbega ngo irambana amazi we. Mbega ubundi ubu nabyemereye iki? Mva nkubwire, burya nta nubwo cyagenda ahangaha, nta nubwo nagukunda. Ariko ufite umunwa koko, ufite umunwa bye. Ariko ngaho ni mu nyumvire, ubu se umuntu araza aguheza n'amakuru, ubwo nta nubwo ushaka no kumenya n'inkuru nziza. Uri ikihe kinyamakuru wowe? Ukora ikihe kinyamakuru? Kuko numva umeze gutya. Ukorera Televiziyo Wowe uko Rwanda? uramutse. Ukora BTN cyangwa Nta nubwo TV? ushaka no kubaza noneho n'amakuru, nigendere. Bwarogotwa numve. Munyumvira ko nawe ugira umutima, burya ugira n'umutima mubi, nta n'uwo wana. Wowe urifata ukaza ukancenga imbere njyewe. Uretse ugiye no wanjye kunkubita. agenda. Kandi wakitonda nkakubwira. Umva, amaguru yakwinjije kino gipangu. Nigendere. Agusora gutya. Nigende, ntabwo ushaka kuza uko. Shogosherana amakuru Sawa. yawe. Banigende, ntabwo ushaka amakuru. Ni inkuru uzanye. Ntabwo ushaka amakuru. Bwarogotwa numve nyine amakuru uzanye. Uzanye amakuru ameze ute? Burya rero reka nkubwire, nta nubwo unabizi. Ni ibiki nazi? Icyo nabonye si niki? Cyagiye. Jackie, narakubonye, warakoze, waramemukiye. Cyagiye nari ndi kuri misiyo, wagiye wumva ariko unemeye. Wari kuri misiyo yihe? Cyagiye nari ndi kuri misiyo n'ukuntu byagenze. Uzi kugira ngo Omari anyishyure, ambwire ngo aranyishyura ngo nze ngo nangize urukundo rwawe. Uvuze ngo nde? Omari. Omari? Omari niwe wari wambaye misiyo. Omari kari agasaza k'imvi kahoraga yanze no nese ko ari jye ugiye kuniga kandi. Jackie, waje hano uri kuri misiyo. Iyi nari ndi kuri misiyo. Jackie, reka none nkubwize yanze no ukuri. kunyishyura. Reka nkubwize ukuri. Nese ko yanze kunyishyura. Omari yarakwishyuye uze wangize urukundo Nta rwanjye. nubwo yigeze anayamba nese. Jackie, ntabwo nakubabarira, ntabwo nakubabarira. Nese ugiye kunyishyura. Bararime kabiri gatatu utagiye muri iki gipangu, Jackie. Nyakubahwa Omari we, Omari wa nyamaswa we, wa rusaza we rwiba, nyakubahwa data we, Omari we, Omari ndakwica, kanyingi, Omari ndakwica. Omari ndakwishe. Jackie, Omari tukoze kugarikana na Omari, ntabwo mbyumva. Uwo ni ikindi kintu. Oya. Sohoka, sohoka Omari, sohoka Omari, urakinze. Igitero Jack wanjye. Urakinze Omari, ibintu wakoze ndayitwika, ndayitwika shado Omari, ndayitwika rwose. Ngize ngo nava nami kino ndayitwika, buretse nazanye sansi, oya kanze nyitwike. Ngize ngo njyewe ibintu wankoreye ndayitwika. Ngize ngo ndi mfite imikino, nta mikino mfite. Sawa, nta mikino mfite, ndayitwika maze ndayitwika, ndayitwika, ndagutwika ahubwo nawe ubwawe. Icyo noneho ngo utwike bya nyabyo, nta mikino. Umva, kaze njye kuzana esanse noneho ahubwo ifatika. Ugira ute? Ugira ute? Ugira ute wowe? Nta n'ahantu najya, ndagutwika, uranyumvira? Ariko umuntu wahesha. Uranyumvira? Ugiye wifata ukore gukusanya ibintu nka biriya, uretse ntabwo birangiriye. Oya, cyangwa ka mu nkweto. Ntabwo birangiriye. Mana, sinabasha kubaho ntafite Loveness pe. Ngomba kubikora. Nawe aho kugira ngo mbeho namufite yarasaze, mubone ko byarutwa ngapfa. Y'umwijima, Mana, ntabaye imbaraga zanjye ntacyo zakora. Ndagusabye ngwino, ndagukeneye, imbaraga zanjye ntacyo zakora. Ndagusabye ngwino, ndagukeneye, imbaraga zanjye ntacyo zakora. Ndagusabye ntabara. Urumuri rumurikira sinatuma kuzima. Ikumira mu mujwi ibimera bitange umwuka mwiza. Umutima y'umwijima, Mana, ntabara imbaraga zanjye ntacyo zakora. Ngero utangize ndayitanze. Ndagusabye ngwino, ndagukeneye. Ruhagaze. Imbaraga zanjye ntacyo zakora, ndagusabye ntabara. Ururabo ruhumura neza, umuntu yumva yakomeza. Ko ari hano we? We Mana we, Mana, ntabwo nabyumva. Ese byagenda iwe? Ndebera we, ese ni iki we? Handitse ngo sinashobora kubaho ntagufite wowe Loveness, none wihanganire ibi ngibi bibaye. Ntabwo nabyemera. Kuki? Ntabwo bibaho, ibi nibyo byakwishe. Y'umwijima, Mana, ntabaye imbaraga zanjye ntacyo zakora. Turajyana, chérie. Ntabwo nabyemera ko wagenda we, chérie we. Nanjye ndabimenya. Ntacyo zakora, ndagusabye.